稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别turabakunda cyane kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazajya mu Nyarwanda nkosora ahubwo hakorerwa ubukwe butandukanye uhashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni Kagugu hano Ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za Kagugu ni buryo bwawe ujya kuri centre ya Kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufata makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tugiye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi niho uhari uba witegeye umujyi wose ukareba na za jari na za rebero ukareba umujyi wose ukareba muri ama etage ukajya hirya no hino muri make ni ahantu heza cyane reka tubashimire rero ko ariho muzajya mutubonera kandi n'ahantu bafite ibikorwa bitandukanye bitandukanye byiza cyane nge ndi Clema bajye mahe reka tubifurize nabo ko tubashimire ko bakunda kutwakira kandi tukabana nabo neza mu buryo bumwe kubundi ibihe byiza rero kwagana ni byiza uzaza uganira nabo baragabanya ibiciro ikingenzi ni ukuganira nabo thank you so much turabashimiye mwese ngayo ntitwabura kwavuga neza kuko batanga ibyiza ni heza bafite ibyiza byiza mwese mudukurikira ku Kwizera Yesu TV nge ndi Clema bajye mahenda bakunda cyane ndabubaha kandi tuzirikana ineza yanyu mu kutwemerera gusharinga gukoreza ibiganiro byacu ahantu hatandukanye ariko na commentaire turazikunda cyane mwamushyigiye ivuga butumwa rya Kwizera Yesu TV nge ndi Clema bajye mahe uyu munsi giye kuganira ibintu bitandukanye bikomeye cyane aho tujye kugaruka kuri byinshi mwiyobokamana yobokamana mu Rwanda no hirya no hino rifite ibibazo bitandukanye ariko na none tugomba gutangira ibisubizo n'umuti ariko ushingiye ku ijambo ry'Imana muri ibi ariko n'ubuhanuzi ikimana iganira n'abahanuzi bayo niyo mpamvu uyu munsi watumiriye abantu batandukanye kugira ngo muganire nabo kandi twuzuzanye mu bumana butatu bw'ubumana butatu butagatifu ariko mbere ko dutangira tunibwirana tujye kubanza dusenga Imana Imana irashaka ko tubanza gusenga kuri iki kiganiro gikomeye cyane kugira ngo buri wese agire umwanya wo kugira ngo atekereze ngo ni ibiki bigiye kuvugwa muri mwembi nindusenga mama chance dusengere tutangire mu mavuta y'Imana Mana yacu Imana itegeka ibintu byose bikayumvira iyo urambuye ukuboko nta uguhina kandi iyo waguhinnye nta ukurambura Muri uyu mwanya tuguhaye karibu n'ikaze kuko uyu murimo ni uwawe twebwe duhari nk'abambasaderi ariko gahunda zose ni zawe bibuka ushaka ntibuko dushaka unyemerera imbabazi zawe ziba arizo zigaragara muri kino kiganiro kandi ugushaka kwawe kuganze nuzi utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe dufunze amarembo y'ikuzimu mu butware duhabwa nawe ikirere nicyeyuke kugira ngo ijuru mu butatu butagatifu ridushyigikire urakoze kubitwemereye kuko n'ubundi warabitwemereye izina ryawe nirihabwe icyubahiro amen urakoze cyane mama chance si ubwa mbere mubonye ubushize twakoranye ibiganiro bitandukanye kandi mwarabyishimiye tubibona cyane mu mibare uko itwereka ariko muri abantu beza cyane Clebe bajye mpenda garutse rero mama chance turi kumwe nawe mama chance arasenze ariko reka atumuhuze na evangeliste international
ni umuvugabutumwa mpuzamahanga kuko amaze kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye birenze imbibi z'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Bwana muvugabutumwa evangeliste, muraho neza. Muraho neza Clement. Amakuru ndaho ndashima Imana. Abadukurikiye bashaka kumenya ngo ninde tuvugana aka kanya ivuge wivuye imuzi ikiriho icyo navuga kuri make nuko kiri celebrate turashaka umudamu isawe nigera uzamushaka ariko icyo ndakivuze ikomeza ibindi nitwa Steven Sugira ubundi kwivuga biragora krema utegereza bakuvuga ariko nyine nuko nitwa hanyuma ikindi nyine ndengaraga nkuko ari bivuze bose si ibyo kuba evangeliste wabivuze ndumva ari ibyo Imana duhane umugisha. Yakoze cyane. Nanone turi kumwe na Mama Chance. Mama Chance, amakuru? Amakuru ni meza. Dushimiye kwakira mu Kwizera Yesu TV. Murakoze cyane. Abadukurikiye bashaka kumenya amazina yawe yombi n'uriwe. Amazina yanjye ni Ingabire Solange, niyo mazina niswe na data na mama. Izina ry'umugisha ni Mama Chance. Yego. Ikirenze kuri byo ndi umukristo. Umuhamagaro wanjye ngukora mu buryo butandukanye bitewe n'ubushake bw'Imana nkuko nisanze hano mu butumire ariko mu buzima bwa buri munsi kuva kwa mbere kugera ku cyumweru mba ndi mu Rubavu TV ariko n'ahandi hose Uwiteka yashimye ko njya ndahajya ku bw'ubushake bwe. Uyu munsi uri hehe? Uyu munsi ndi muri Kwizera Yesu TV. Koze cyane Mama Chance, arakoze. Ngiye ndi Clement Bagemahe, twese turicaye hano turi ababyeyi. Urese Sugira nawe umuntu w'umugabo ariko none uzamubyeyi ejo hazaza, turamwakire cyane. Murakoze, turabakunda cyane mwese, mukoze mubane natwe. Isi ya none iribaza byinshi ku bijyanye n'ivugabutumwa. Mwebwe kamana hari ibibazo bitandukanye ariko uyu munsi ashaka kwibaza hamwe n'abatumirwa bacu, ese koko abagore nibo bajya bihutira kwihana abagabo bakinangira? Kubera iki abagore bihutira kwihana? Ubwo ni igihe mu rusengero bivuga butumwa hanyuma abagabo bo ugasanga baricaye bafunze umutima n'umutwe, biterwa n'iki? Ni ukubera iki? Reka duhere kuri Sugira Steven. Ya murakoze cyane, ikibazo ni cyiza ariko ntabwo twakita n'ikibazo ahanini. Ahubwo Bibiliya nyine isobanura ko abagore ari inzabya zoroshye. Burya n'ahantu hose uzakurikirana no mu byanditswe byera, abagore bagiye bakunda gutanga amakuru n'aho adakenewe. Arantu Yesu yavuze ati ibintu nkoze ntimwe kubivuga ngo bahita babikwiza mu mudugudu. So no kwihana niko bigenda. Ubundi muri kamere y'umugabo aba kwihagararaho. Nta mugabo uzasuhuza ngo bimeze bita kubwira ngo bimeze nabi, arakubwira ngo turaho. Wambaza ute cyane se ati turakomeye? N'amahoro ati biraho nyine. Niyo kamere. Ariko muri rusange ubundi ntekereza ko umugabo nyine nicyo kimugira umugabo. Umugabo ni inshingano. Kandi Bibiliya iravuga ngo kwifuza ko umugore kuzarangirira ku mugabo. Ubwo urumva kubakompara byaba binatandukanye. Niba umuntu ibyifuzo bye birangirira muri wowe, ni ukuvuga ko ibyawe ugomba kubihuza n'ibyo byose bikaba ibyifuzo byawe. Nta kompara zirimo? Ntabwo bihura. Nta buringanire? Uburinganire bwaba mu mategeko. Nta bwuzuzanye? Ubwuzuzanye byaba guhuza. None urabifata gute? Ntabwo mbitandukanya. Njyewe ndemera ubwo turi mu buryo bw'iyobokamana. Ntabwo turi mu buryo bw'amategeko uko leta ibiteganya cyangwa iki. Ariko mu buryo bw'iyobokamana umugabo agomba kuba umutware w'urugo. Umugore akaba umufasha. Ni mu masezerano mu rusengero ni nako barahira. Turajya mu rwandiko Paul yandikiye Timoteyo amubwira guhugura abagabo. Yaramubwiye ngo mwubahe nk'uko Kristo ari. Reka turabisomene ibyo ngira ngo byaba byiza. Mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo avuga kugira ngo umuntu abe mu episkopi. Yego. Paul yandikiye Timoteyo. Ngira ngo icyo kabiri. Yego, reka tubirebe neza. Reka tubirebe neza. Baracyabishaka hano ni mu Kwizera Yesu TV. Ikibazo ntabwo twe tuzi ko turi buze kwasoma, ariko turanahareba nta kibazo. Turenda gushaka gusobanura ibyo bintu twavugaga.
urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice bitatu yego ibice bitatu turahera nko ku murongo wenda wa 11 cyangwa se na 12 ntacyo icyakora nubundi abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa kandi abantu babi nabiyita uko batari bazarushaho kuba babi 14 ariko wowe uguma mu byo wize ukabyizezwa nuko uzo wakwigishije kandi zikwereye mu buto bwawe anashakaga kugaruka ku murongo wa 16 no kuvuga ngo icyo nashaka gusobanura ntabwo ndi mu nshingano kuko ntabwo turi gusezeranya abantu nashaka kwerekana ko Bibiliya ivuga ko umuntu agomba kuba muto yava kuba muto akaba ingaragu yava kuba ingaragu akaba umugabo ntabwo umugabo ari imyaka buriya krema ku kibazo wari wanambajije kugira ngo abantu badukurikiye banabisobanukirwe hari ukuba umugabo hari no kuba umupapa ntabwo kubyara bikugira umugabo yego kubyara ntabwo biguhindura umugabo yego kushobora no kubyara uri umwana kuba umugabo ni uguhura n'ibigeragezo kandi ukabivamo ukiri umugabo ngira mama Chantal aratwunganira umenye kuba umugabo ni ukuba responsable uhura n'ibibazo akayivamo nk'umugabo yego urakoze urakoze cyane mama Chance sugira afite afuze byinshi cyane kuko umugabo umugore impamvu abagore bihuta cyane mu nzabyo zoroshye wabyumvise gute uravugaho iki ndashyigikira sugira cyane mpera kuri iryo jambo avuze umugabo sujya ryanjye yego kandi niryo ryasugira niryo ryacu twese kuko twubaka umubiri umwe muri ni naryo rya krema n'abandi baduteze amatwi kuko ijambo ryacu twese ryatuvuzeho ni rimwe itangiriro igice cya mbere murongo wa 26 abantu bajye bihanganira kuvuga kuri iri jambo cyane yego Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase nkatwe atwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose yego n'igikururuka hasi cyose yego twagiye muri kabiri muri ihangana twihute kabiri bice 21 haravuga ngo Uwiteka asinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu Imana yacu nishimwe aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye ni akarako mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo aya magambo sindi buyasobanure kuko turi mu kiganiro ntago turi kwigisha ntago turi kubwiriza ntago turi mu rusengero ntago nuko turi mu rusengero ariko krema nabwiwe yuko ibidukora ni imirimo yo mu rusengero kuri izi mbuga nkoranyambaga turi mu rusengero ku mbuga nkoranyambaga ariko ntituri nyine hariya mama Chance ihangane urusengero turuvuze ururamo n'abantu bemera iyo myumvire y'urwo rusengero ariko hano tuba turi na bemera n'abatemera imyumvire y'urusengero umwe ku rundi ariko bakumva injyana zitandukanye ziyobokamana n'imyumvire y'agakiza na Kristo nk'umwe mu mukiza wacu n'Imana mu tatu butagatifu mu rwego rusange yes rero uyu mugore impamvu ari ugaragaraho kwihana cyane siko wabajije umugabo akagira kwinangira edayeri umugore iyo yihanye n'umugabo aba yihanye buretse ndabisubiramo ni ukuvuga ngo uyu mugabo Imana yaramushinjirije imukuramo umugore imaze kumukuramo umugore bishatse kuvuga ngo uyu mugabo ataranihana urubavu rwe rwihane ushatse kuvuga ko se umugabo kumusindiriza agasindiriza akemera agasindiriza n'ubugwari oya Imana yaciye bugufi iremo uyu mugabo mu cyubahiro cyayo arahagarara umugabo ahari hose nzahora mbihamya ushaka ububa uko wabumeze kose uri mu bibazo cyangwa uri mu bisubizo ubuzima bwose uciyemo umugabo aremwe mu ishusho y'iki y'Imana ni ukuvuga ngo kwihana k'uyu mugabo bizanyura mu mugore niyo mpamvu umugabo ajya kwihana bikamugora cyane kuko hari uwamwihaniye ariyo mpamvu umugabo nyamugabo yego ababitsa urubavu rwe ubwo ndavuga ku basore kandi umugabo kugira ngo ahagarare yemye nk'umugabo agomba kuba yarakuwe muri urubavu rwe bishatse kuvuga ngo hari imyuka
tumanukana se cyangwa izi nzabya tumanukana tuje ku isi umugabo yamanukanye umwuka imbaraga z'umwuka wera wo kwizera yego igihe cyose ahagaze mu mbaraga zo kwizera imbabazi ari ku mugore kuko umugabo yasinzirijwe agakurwa mu uyu mugabo yasinzirijwe agakurwa mu uyu mugore igihe cyose imbabazi ziwe zizabonekera mu mbaraga z'umwuka wera wo gucishwa bugufi uku guca bugufi rero kwiwe kuzarangwa no kwihana iya abonetsweho umugayo arangwa no kwihana iyo uyu mugore yihanye rero ari wo wa mwuzuzo w'Imana sibyo kuko umugabo azaba umugabo wuzuye ariko yakuwe mu uyu mugore nutaramukurwa amwibitse haramugendana nk'abasugira bangaba aramugendana yego kandi niyo waba waranashatse utarabona urubavu rwawe ugashaka urundi rubavu urubavu rwawe uzahora urugendana ariyo mpamvu nahagara nkavuga aba naza divorce kugira ngo warwara bavuru uzaze rwihuza na wundi aba ujyanye mu kindi kibazo krema reka tugumanga aho tube tuhabitse ye bishatse kuvuga rero umugore wari we wese abakijijwe cyangwa adakijijwe yamanukanye mwiremwa ryaza ku isi yamanukanye imbaraga z'umwuka wera wo guca bugufi umuke umugore yamanukanye kandi baramvanye mu rubavu we ntago yamanutse bamuremeye ahantu muri Eden mungane arimo arasobanura ibintu neza iyo tuvuga ubundi kubaho k'umuntu ni igitekerezo cy'Imana twebwe tuzi ko umuntu avuka kuko twamubonye ariko avuka umugambi yego w'Imana kujyatara wa shitani shitani ntabwo arema akoresha ibiremwa so icyo ndaga kukubwira rero nta muntu n'umwe uriho utari mu mugambi w'Imana cyakora umuntu ashobora kuwica kuko afite guhitamo yamaze kumenya ko ariho hanyuma rero ubundi umugore bibiri imutegeka guca bugufi reka ngo we nk'urugero umugore ariwe ufite akazi umugabo atakagira ntabwo biha uburenganzira umugore kuyobora urugo wenyine nubwo yaba ariwe uzana amafaranga mu rugo ariko hari divorce zibaho kubera ko habaye icyo kibazo umugore akabona umugabo yaguye hasi umugore akajya hejuru avuga ngo ni njye ufite byose nushaka kugenda reka nkubwire umugabo wari wareba football nari nayikinnye gatanu defense ndazizi mbwira abantu batatu bayobora umukino batatu bayobora umukino uwa mbere ni coach wa kabiri arabe umukino nyine ni coach uwa kabiri no muzamu buretse reka nkomeze wa gatatu ni defenseur reka byihutije umukino yabarwa n'abantu batatu ariko komiseri w'umukino kuko ashatse yavuga ati match irahagaze mugahita mutaha nubwo mwamwishyuye uwa kabiri ni arbitre kuko akuramo umukinnyi akanamuhana ikarita itukura akavamo uwa gatatu ni coach kuko niwe ushyiramo abakinnyi akanabasimbuza hanyuma rero mu mugambi w'Imana twaje mu byiciro bitatu hari abantu baje mu mugambi w'Imana bageze ku isi barawica Imana kuko itagihombe basimbuza abandi nk'uko umukinnyi avamo akajya mu ndi ko kuvunika kwa Ronaldo ntago bibuza undi mukinnyi kujyamo nubwo batari kuri standard imwe kabiri hari abantu bageze muri buno buzima babufata nk'aho baba mu mwuka gusa ndavuga ubwo ku ngo z'abakozi b'Imana bajya bakorana za divorce batekereza ko ibintu byabereye mu rusengero byo bibera mu rugo ntago bisaba kujya mu mwuka mu rugo bisaba kubyubaka kuko n'abapagani barubaka bigakomera batanasenze ni amahame y'urugo gatatu hari abandi bantu baje mu buzima bwa krema cyangwa bwa sugira bafite izindi nyungu wenda reka ngo nk'urugero hari umuntu ushobora gukunda krema ngo nuko ari umustari krema akaza kurwara amezi umunani ntagaruke kuri kamera yahite akayibura yari akeneye ubwo biri mu mpamvu nyinshi zituma divorce zibaho ngira ngo abadukurikiye babashije kubisobanukirwa cyane mama chance sujya yunganiye ibyo wavugaga hanyuma uyu mugore iyo habwiza ubutumwa mu nsengero ahantu hatandukanye abagore n'abakobwa bihuta cyane gutura de kujya kwihana kwemera vuba urevuga kugeza ubu nturakomvenka impamvu yabo ni inzabyo zoroshye nuko mumva neza vuba cyangwa nuko bumva nabi vuba erega krema buriya ibintu byo mu mwuka iyo tubizanye mu mubiri biragorana ariko ntacyo reka tubizane mu mwuka akora mu mubiri reka tubizane mu mubiri kuko umwuka akorera mu mubiri edayeri kuba waravuye mu rubavu rw'umugabo icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko umugore yaremeye umushusho yo gucishwa
bugufi kandi Yesaya umuhanuzi Yesaya yabivuzeho ngo Uwiteka yitaho n'ufite umutima umenetse ikindi umugore niwe twize kumikani na kobiri umugore ari umutima w'urugo nubwo ngo ubuzima bwose buyobowe n'umutima uyu mutima rero amarasa ahagaze ubuzima bwose bugira bute burahagarara uyu mugore rero impamvu ari ugaragara muri bino bintu niyo shusho yaremwemo ntacyo twabihinduraho yakuwe mu mugabo yaremwe mu shusho yo gucishwa bugufi niyo mpamvu ikintu cyose kije agiseru kamari uwa mbere Yesu yaraje umugore aboneka ari uwa mbere mu itorero umugore baza badomina ahantu hose abagore baza badomina bishatse kuvuga iki ubuzima bw'itorero ubuzima bw'isi bufashwe n'umugore impamvu bufashwe n'umugore ni iyi nubwo ngo uyu mugabo Imana yamushyize ku isi irangije iramubwira ngo kubaho kwawe sibyo ubuzima bwawe muteretse muri urubavu rwawe uru rubavu rero ibyo ruzakora byose nk'uko wahereye hari hutubaza ruzahora rucishwa bugufi niyo mpamvu nk'uko mwabivuzeho ya divorce nituyigarukaho igihe cyose umugore atahagaze muri uyu mwuka wo guca bugufi uru rugo ruzasenyuka hari nizitagaragara ko zasenyutse kandi zaramaze kugira gute gusenyuka igihe cyose umugore atahagaze muri uyu mwuka wo guca bugufi ariyo shusho yaremwemo nushaka uburi kibambu meze uti uru rugo ruzahirima ishusho y'umugore ni ugucishwa bugufi niyo mpamvu ahantu hose umugore aza domina maze nkashyigikira leta yacu yaje ihereza umugore ijambo kubera ko uyu mugore agomba guhabwa ijambo ubuzima bw'isi umugore agize ate arabufashe dore ko hanini yego iyi Imana igiye kurema isi niwe inyuramo umugabaza avuga ijambo rimwe ariko gutera inda ubundi ibindi byose bikarangizwa n'iki n'umugore umugabo atera inda gusa nta bindi akora arabikora ashyigikira umugore akantu aravuze ntabwo abagabo bakemera kabisa nyuma yo gutera inda hari byabanje ateye inda nubwo atajya ku gise n'ibindi byose ariko nawe afite igiseke ariko niwe kibamba ariko naringize urutenda gusa nonese si gufasha ubuzima bw'isi urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto kugira ngo dutandukanye inshingano n'uko bigomba gutandukana urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 11 turasoma ku murongo wa 4 aranditse ngo umugabo wese yasenga cyangwa ahanura umutwe we utwikiriwe abakojeje isoni umutwe we ariko umugore wese yasenga cyangwa hano uradatwikiriye umutwe we abakojeje isoni kuko ari bimwe ari kuko ari bimwe rwose no kwimwoza bingana no hano Pawulo ari gutandukanya niba umugore adatwikiriye umutwe yikemuze ariko niba ari ibiteye isoni ku mugore ko yikemuza cyangwa yiyomoza ajye atwikira umutwe hano Pawulo yari arimo atandukanya Abakorinto bari baragize ibibazo byo kudamenya inshingano responsibility uru ni urwandiko rwo kubahugura bamenyesha gutandukanya ibintu ubundi umugore nk'uko mama Chance yari abivuze burya niwe uyobora umuryango ayo umuryango uteze kandi umuryango uzwi neza kuyarwa n'umugabo nyine twabikubwiye ko umugabo afite inshingano biranazwe ariko bwa buzima inshingano atayobora bwa buzima bw'urugo ubu umwana wawe ufite wowe ashobora kurwara ntubimenye ariko ashobora kurira mama we akamenya ko arwaye munda urabizi ko mufite atari urujya yego uwo ushobora kuba utazi ikiro cya kawunga ayo kigura kandi ari wo uhaha ariko umugore azi ayo kigura sibyo ushobora kuba wishyura school fees ariko utakoresha umwana devoir kuko ubone kutinze igifaransa nayimuha nyine ariko ubonye umwanya ariko kubera inshingano rero ibyo bintu byose kugenda tubivangura nicyo Pawulo yabwiraga Abakorinto arababwira buriya abagore uzajye mu rusengero rwuzuye neza uba ari imitwe y'abagabo n'iy'abagore ubwo igitsina gore n'igitsina gabo uzasanga aribo benshi nubwo wajya mu rusengero abagore n'abakobwa ni nabo bayobotse Yesu mbere ni nabo bamenye ko yazutse bwa mbere muri make Yesu arabemera kurusha ubundi abagore ufite urusengero rurimo abagabo gusa nande na Satani yemera umugore abemera gute se impamvu Satani yemera umugore ajya kusa impamvu twumbibazo byinshi muri za misi Rwanda kubera ko ari abagore gusa cyangwa abakobwa naho na Satani aheraho cyane reka nkubwire Clement impamvu Satani nawe akunda umugore niwe yanyuze hajya kuzana icyaha
kandi n'Imana irabyemera yabonaga umugabo bitamworohera uko uyu mugabo atinda kwihana abagabo arinze abagore arinze abya zoro uko cyamaze gufata umurongo twari dukeneye ndenda kukubwira ikintu kimwe abagore baramutse bakwemeye ari ibihumbi bitatu bakakwemera bakakwemera ushobora kurara ari gitifu icya mbere bagira inkuru anyura ku isoko bacuruza inyanya akabeganiriza ucuruza intoki njye nabaye gitifu ariko banyemeye nese wayoboye abantu batarimo abagore se bari benshi nibo benshi cyane rero noneho Yesu Yesu amaze kuzuka abagore nibo bari bari imbere kugira ngo umenye ukuntu abagabo bagira n'umutwe ukomeye nabyo batwumva ariko ni ukuganira biragoye kugira ngo abagabo bumve ibintu babijyemo kuko iyo babigiyemo babitindamo kuko banga kwisubiraho ariko abagore kubihindura ni ibintu byoroshye nivuguruza vuba ni vuba vuba ariko bagira ishaka sibyo nibo bakurikiye Yesu kuri ndageze Gorigota ba Petero abandi bose bagiye bavuga bati tutabibazwa amaze no kuzuka nibo bari bahari ngo nibo bagiye kumva akiri mu gituro azutse none ngo ahita ahura na Maria Magdalena na Maria wundi uzimamva mwita Maria wundi ni mu bwinshi ugira ngo ikinyarwanda urakize ubwo ni mu bwinshi ni nkaho nyine bakavuze ngo nabandi bagore batabonetse arangije arababwira ngo mugende mubwire abantu ko nazutse ariko mubwire na Petero wanyihakanye wa mugabo buri abagabo ari ukuntu tugira kwihagararaho no mu makosa ngira ngo n'abadukurikiye babyumve byabaye kuri Petero turatanga urugero Yesu yaravuze ati muri mwe bwa umuntu uri bunyihakane Petero aravuga ngo abandi babikora mwami wanyu ngo ariko njyewe ntabwo nakwihakane Yesu ati kandi nkuko itarabikuraza kubikora ariko niyo bimubwiraga yanyuzaga mu migani bimaze kuba aho kugira ngo Petero yihane uziko kwihagararaho kwawe mu rugo wowe cyangwa no mu nzu y'Imana ari hose bishobora gutuma ukora ibyaha bya rutaga kimwe ari wakoze Petero yakoze ibyaha bitandatu bivuye muri kimwe icya mbere yagize ubwibone yaravuze ngo abandi babikora ariko njye sinabikora Petero yabikoze bingahe bitandatu ndabikubarira cya mbere Yesu yaravuze ati muri mwari umuntu w'ubunyihakane ntawe yari atunze urutoki Petero umwuka wo kwishyira hejuru uramufata ahita avuga ngo abandi babikora ngo ariko mwami wanjye ngo jyewe ngo ntabwo nabikora Yesu atoke inkoko itarabika gatatu uraza kuba unyihakanye avuga muri rusange buriya nibutse abantu badukurikiye ko Yuda yakoze icyaha gito kuruta icya Petero nibyo nenda kugusobanurira icya kabiri bakimara gufata Yesu Petero yakora ikindi cyaha cyo gukunda Yesu a distance hari abantu badukunda mu ntera no mu ngo nyine hari umugabo abana n'umugore ariko harimo intera naho mu madini se naho ni ngombwa matorero ya gikristo nyine nibyo turimo tuvuga Yesu ngo yararengaga Petero akaba aribwo arenguka ni ukukurikira ntabwo yanze kumukurikira ariko ntiyanamwegereye icya gatatu kwicarana n'abagambanyi ngo abantu bakiniraga urusimbi ku ikanzu ya Yesu ngo Petero yari ahicaye icya kane bagira ubwo bamubwira bati kuvuga nkawe nabwo arabihakana icya gatanu ni uko atizeye imbabazi kandi yarirwaga mu giterane kigisha imbabazi ngo ahita avuga ati n'ubundi byarangiye birahuye icya gatandatu ari nacyo cya nyuma ngo ava mu bandi ajya ukwe ubwo twari tugeze kuri bya bintu byo kuva mu bandi bantu njyewe urugero aho nsengera hari ibintu mujye mwumva ngo twe ngo twahagaritse umuntu biriya bintu ntabwo bishobora kunkura twamuciye twamutenze biriya ntabwo byankura mu rusengero kuko uwamagaritse yavuye mu badive asanga nterana undi ava mu basilamu asanga nterana undi ava mu bayehova asanga nterana undi ava mu gatolika nubwo yaza akaba revera cyangwa akaba bishop nta hantu bihuriye no kunyirukana kwa data neza unkura mu rugo ntabwo njye ndi umukozi wo mu rugo umukozi wo mu rugo niwe birukana akajya iwabo ariko mu rusengero nguma ndi mu rugo urahamagarika manda si mu gitondo nkaza nkapfukamana Imana mbabarira niba nakoze icyaha waba undenganye kazamporera kuko ukimuntu biba n'icyo asarura rero icyo nendaga gusorezaho ku cyo mwavugaga wenda kugira ngo tunasangire ijambo turemera ko umugabo Imana yamuhaye inshingano ze n'umugore muhizi niba ubyibuka ku cyo mama Chance yari yavuze Imana itandukanya agaciro k'umugabo n'umugore n'inshingano bazagira zitandukanye yaravuze ngo wa mugabo we uzajya uburyo ari uko warushye umugabo biriho kuvunika n'abantu badukurikiye uramutse udafite akazi ukirirwa uryamye ufite ikibazo byuko utembere nushaka kugarukiraho kuko mu rugo bagumana icyizere bakavuga bati dadi yagiye araza yagiye sibyo
umugore nawe ukora akazi gutembera ikora ko nako nakazi ariko burya kora akazi ko gutembera ureye kura numugisha yego urakoze ujye bana abakomisiyoneri iyo umubwiye uti ndashaka inzu iyo umubwiye uti ndashaka inzu arakubwira ati rero mfite mu gatsato ukagira ngo niye atari nindi mfite kabeza atari ko mfite nindi kagugu hejuru y'umuhanda atari ko atari nindi rinyacyonga none ukavuga ati se uyu mukire tuvugana kubera iki we mu bitekerezo yazigizize kandi yo muri kuvugana ntabwo ushobora guhura na nyiri inzu uwo mukomisiyoneri atarabigiramo uruhare ubundi burya muri rusange baguze n'umukomisiyoneri n'ubundi ahubwo azamara n'ibiciro byiza akanakubwira yigura oya arazamu nicyo bita rero inshingano niba bakodeshaga 70 hanyuma ku bijyanye rero na bimwe byo kwihana ku munege nyaya cyangwa mu mbaraga nyinshi tunagisorezaho ari cyo bita umutima umenetse ubundi imbere y'Imana twese turabana imbere y'Imana twese turabana ubundi gukizwa kuri mu byiciro bitatu hari ukwakira Yesu nk'umwami n'umukiza hari ukubohoka hari no kumeneka mu mwuka nabisobanuraho gatoya kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ni ukubyatura mu kanwa ukizera ko Imana yamuzuye ugakizwa icyo gihe ubugiye mu gitabo cy'ubugingo kubohoka rero ni uguca akarande n'imivumo iyo ni inzira ndende kubohoka amahame yabyo tuzabikorera ikiganiro cyabyo dusobanuye n'abantu baranajya bavuga ngo narakijijwe ariko nibigukoreye ko inkweto icika gusenga bizana amavuta ntabwo bizana amafaranga icya gatatu ni ukumeneka kumeneka ni ukugera ku rwego urumva ubutakiyobora niko Paul yavuze ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge ni cya gihe ibitekerezo byawe n'umutima biba biyobowe n'ubumana nibyo bita kwezwa sibyo none rero ibi byiciro byose abantu bagomba kubitandukanya iyo ugeze ku rwego rwo kumeneka mu rugo nta mukuru nta n'umutoya nta urutundi no mu rusengero titre nta nihuriye no kujya mu mwuka titre ni ukuvuga iki nyine hari abantu bagera mu rusengero bamugira umudiyakoni akagira ngo yageze aho bigarukira ivuga butumwa yego nkabasha kubona icyoroshya urwo rugendo nta kindi rero kibikora ni amafaranga arambwira ngo iyakwimye amafaranga nigiye kuyaguha kandi Imana yoroheje ingendo zawe ikindi kintu sugira yampanuriye yarambwiye ngo ugiye kubaho mu buzima bwiza bugaragarira amaso y'abantu hari ibintu Imana igiye kugukorera ubwabyo bikivugira nubwo ndabivuga ntacyo bitwaye arambwira ngo hari ibintu Imana igiye gukora wowe utazajya uvuga ahubwo abantu ubwabyo ibyo bintu nibyo bizajya byivugira nubwo bizaba bigaragara nk'ibimenyetso byo gutabarwa n'Imana ariko bigiye kuvuga ubutumwa bwiza njyewe wabibwirwaga bitewe n'abo twari turi kumwe buri hari igi Imana igi ivuga ikazimiza ibyo narabibonye ubu nuko icya gatatu yampanuriye yarambwiye ngo ugiye kubona ubutumire bwinshi kubw'amavuta yawe kandi ubwo butumire dore ngubwo buraje ibyo bintu byarasohoye buri munsi nakira ubutumire ubw'abankeneye mu biganiro kandi uwiteka bikoreye kugira ngo akwereke ko ari utuye muri wowe sugira ashobora kuba atabyibuka ibyo bintu byarasohoye ntago nyibuka kubera ibintu nahe muri Kigali ni muri uyu mujyi wa Kigali naherekera za Kacyiru sugira urabyuka ibintu ese na ngombwa kubyibuka turashimira Imana yabikoze suti bakunze murakoze twahuje abantu batari bazi ko bareho ubuhure mwakoze cyane tuvuze byinshi biremereye ku mbamutima z'abagore imbamutima z'abagabo noneho abahuye dusanze banahuriye ahandi mwivuga butumwa mu guhanura none ibyo bahanuye bigasohora barabyemeza ikingenze nuko ubundi Imana yarageze ku ntego yayo ikindi nanjye hari iki Imana yanyongoreye wabonye ko nabaye nkimubona nkanamusuhuza nkahita nihutira kumusuhuza akimara kumbwira ibyo njyewe numvisha ijwi ibyo ryambwiye ariko sinavuze Imana yarambwiye ngo ukubonya guhanuriye muzongera guhura muhuriye kuri kamera mu kiganiro nibyo abo twari turi kumwe ngeze mu rugo ntinahuye n'umuhanuzi bitasugira Imana yambwiye ko tuzongera guhura duhuriye kuri kamera none ni umunsi muhuye none turahuye nsugiye ibaze urabyuba byakiruta birarenze nyine mama shanse njyewe najyaga mwumva cyangwa mureba ku mbuga nkoranyambaga
na nyene natunguye kandi ibyo ari byose nyene ubwe cyatumye Imana ibivuga ityo hari umusaruro w'ikimana yenda kudukora hanurira benshi umuhanuzi muvuga butumwa arse urabyuka kwegeza umuhanuzi mu mama muze gutyo nabonye umwiruka bon nabisubiza nera biraho nyine Imana ibishimirwe akoze cyane ari aracecetse kuko buryo Imana yatumye umuntu yanga kugira ngo avuge byinshi yamutumye turabashimiye cyane hanyuma kuba tu nkanje nabahuje ntabwo mwari mubizi ko muhura niyo mugabo ntiyarazi ko muhura uri ku dukamera mubyakiriye gute ndumva nshaka gusenga ngize ikindi ndakivuga Imana yarambwiye ngo sugira umwana wanjye ngo nago namuhamagaye umuhamagaro uherera ku gice kimwe ngo namuhamagaye umuhamagaro uhanurira mu isi ugahanurira n'abatuye mu gihugu cyo mu ijuru bakiri mu isi ngo ikizatuma mbahuza ngo ntaboga amahantu hamwe ngo hose arahahagarara ngo kubwo guharanira icyubahiro cyanjye mu isi no mu ijuru ibyo bintu yarabimbwiye ndabyibutse numva birandenze senga kwavuba umufuriza ibyiza utekereza mana itoranya uko ishaka igahamagara uko ishaka ibi ni wowe wari wabiteguye beze ki perefo emeni ze penevai ndagushimiye kuri Imana ivuga igasoza mana ya mahoro nguyu sugira ibyo wambwiye amaso yanjye arabibona mbese iki telefoni kandi ibyo sugira yagukwiriye ndagushimiye nurinde sugira umurindire muri iyi si y'abakome n'abagambanyi yamanukiwe n'umubi satani waje kwica no kwiba no kurimbura zeki perevai jenegri dresse rivalidra priras kandi ari amasega aryana kuko umuntu wese iherezo rye ni mu gihe azaba asojeje urugendo rwo mu isi umuntu ashobora kumenya ibyawe hano ariko ejo hawe ntahamenye ababashije kumenya hanone batigeze bamenya ejo hazaza abo ngabo ukomeze ubahisha he utwaye kugukorera kandi uhamurindire kuko ari wowe uturinda nguyu sugira nkuko wabivuze ngo uzongere mandalalala sikini odilalala patikatizando urabisohoje ukomeze usohoze iby'umugambi wawe zepenevai ezikipenevo zepeneva enevai uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera mana yacu abantu bagutwara uko biboneye kandi waraturemeye kugira ngo udutware nk'uko wavuganye nanjye ko nta wivukiye ahubwo umuntu avukira abandi ukomeze udukoresha uko wabigambiriye buri wese nyiringabo Imana amwe n'uyu munyamakuru uko washimye kudukoresha mu mugambi wawe abari kuzajya udukoresha turi mu biganza byawe abakorera mu isi n'abakorera mu ijuru kandi mu isi niho ijuru turibonera kuko ibizatubeho mu ijuru tubibonera no mu isi ibimenyetso turabibona twese uturindire muri ubu bwami bw'ibigaragara uturindire no mu bwami bw'ibitagaragara urakoze Mana kuko ujya wumva gusenga twizeye gukiranuka kwawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro amen sugira komeza mu masegonda Mana turagushimiye mu izina rya Yesu abantu bose badukurikiye bahabwa umugisha ibi bihe bibasakareho imvura itonyanga y'umugisha ibagweho umuntu wese udukurikiye ahindurwe n'ibyo yumvise kandi umwuka yarakora ibirutenze cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira mu izina rya Yesu amen murakoze cyane mwese tubashimire ntacyo nongeraho Imana ibahe umugisha subscribe yanyu commentaire like mwikomeze kwizera so TV turumuka mwiza ntagira icyo nongeraho
mwitagaza makuru y'iyobokamana nuko ubuturu gusoza inshingano zacu Imani barinde. Thank you so much kuri mwebwe mwese wakoze cyane mama chance kwitabira utumire bwacu ngo zijyane sugira Steven kwitabira utumire bwacu ntago ari bazi kuba ari buhure pe ni nkanje batumira batazi ko turi bahuze gutya cameraman nawe mba namuhishe ariko ikigaragara nuko Imana ikoze byinshi ntago nari nzi ko baziranye ariko mbonye ko baziranye mu buryo bw'umana no mu buryo bufatika. Thank you so much for everybody mwese ndabashimiye ubutekanya gasana barinde Kwizera Yesu TV yaje kugira ngo mwese muhembuke tuze mu bihe bishya mu bihe bidasanzwe by'ubuzima abantu benshi bahenebereye bibwira ngo barakorera Imana ariko babeshya ariko turi mu gihe cyo gushaka kugira ngo hagaragare abavuga Imana by'ukuri. Thank you so much ibihe byiza kuri mwese ndabakunda Claire Jeme ndabazirikana cyane. Thank you so much kuri Director General cyangwa se owner cyangwa se ufunda w'iki kitangazamakuru Kwizera Yesu TV kifite icyicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo turi hano Kigali ariko n'ubundi hari yabikorerwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mushimire Dr. Silas kandi namwe mukomeze mugire ibihe byiza in Jesus name amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera baroni bya akatwuzuzana sisi.